Umva, reka mviremo hano, sibyo? Reka mviremo hano. Ahubwo irukanka wowe, uhita ugenda ujya kuzana umugabo ku kibuga, dore twatinze. Gira vuba vuba, wowe ihute. Yego nyine, rega natwe tugomba kuba abagore bagomba kwihesha agaciro. Nibyo rwose. Umugabo ntabone ko waya icyo aguhaye ukabika, nanjye ndajya ngo umukore surprise. Nemeye. Reka tugere vuba. Ariko ngushime. Bite sha, amakuru ko wabaye igikumi cyane? Twarakuze. Wari unkumbuye? Cyane. Ese ko wagasanga ntusuhuze? Ibi ni ibiki ukoze? Naba simbabara umubiri. Mbese utaza? Uraje se? Uzi ko abashyitsi bose bahageze? Banguka pe! None se ubundi za ndabyo wazibonye? Nizere ko ari rwiza. Ngaho banguka, dore nanjye ngiye kwambara nyine, ntabwo ndambara, ariko banguka, abandi bashyitsi bose bahageze. Ma banguka pe! Sawa. Umva, reka mviremo hano, sibyo? Reka mviremo hano. Ahubwo irukanka wowe, uhita ugenda ujya kuzana umugabo ku kibuga, dore twatinze. Gira vuba vuba, wowe ihute ihute, udasanga yadutegereje yatubuze. Wabibonye ya ndirimbo nshasha ya Meddy? Ubwo ni Bruce Melody, ni Bruce Melody. Bado yeee, yaciye ibintu muri Nziza Kigali. sha, Yego, wa ndirimbo. Byarandenze. Ahubwo Bruce Melody. Bari Bruce Melody ararenze se ni Cyane, ararenze. man. Ararenze. Ubwo ego. Siko ariko urwego rwa Diamond. Se. Ahubwo asigaye arenze Diamond. Nibwire utu dufime. Utwo dufime natuguhaye, ndakwemeye. Sha, merci tu. Umva. Mba nibaza umwana wawe ukuntu abasore ntabwo. Dufime Eh, bandeme man. atareba. Turambereye. Turebe. Turambereye. Turakubereye wow. cyane. Wow. Sha, musigaye muri ahantu heza byanandenze. Reba iriya jardin hose. Se turifotoreza he? Aha, hariya he? Hose. Hose ahantu heza. Watinze koko, reba amasaha yadutwaye. Wahora ni iki? Twaje dukubitana na mutiyaje hariya, niyo mpamvu natinze. Ariko rero nkubwize ukuri, numiwe, narebye igisenge, ndeba amajaride muba mu nzu nziza umugabo ari bwemere. Warakoze pe! Ariko wabigenje ute ko wari ufite, wari usigaye uri wenyine? Nyine Ibi bintu wabigezeho. ikintu icyo ari cyo cyose ni ukwiporogaramu. Yego nyine, rega natwe tugomba kuba abagore bagomba kwihesha agaciro. Nibyo rwose. Umugabo ntabone ko waya icyo aguhaye ukabika, nanjye ndajya ngo umukore surprise. Nemeye. Reka tugere vuba. Ariko ngushime. Ibindi byose byarangiye, fanta, ibintu byose babizanye. Mama Muhoza, karame, nta soni niko yemwe ba mama. Mwumva nkubwire, ubu rero batinze kandi byari ibintu bikaze. Gute se rero? Reka nkubwire, reka dupange uko dutangira kwitegura abashyitsi. Naho bariya bagabo ubihorere, bo baraza bamuzanye. Yego, hanyuma rero mbwira nyine dupange gute. Umva nyine nkubwire, hanyuma wowe. Uce hariya inyuma uzane ururabo uruhishe. Nturutse hariya mu cyumba nyine. Urimo uranyumva? Hanyuma umuhobere. Numara kumuhobera umusome. Ngo iki? Ego mwana yawe mwese. Gusa umuntu muzima yagira ngo hi gusomana se ntabyo uzi. Ubwo ibyo urumva nabikorera n'imbere y'abana koko? Ubwo ntabwo ngiye gutuma umuco rwose nshaje. Ngaho nimumbwire noneho. Nyine mwigishe nyine, aho kugira ngo umuseke. Mwigishe. Mwigishe nyine. Aka nakumira. Ese ubwo aho avuye uzi babigenza gute? Ubwo se naza akagusomura bigira ute? Oya, nawe nyine urumva oya, ntabwo yabikora imbere y'abantu rwose bareba, reka reka. Data we, reka rero nkubwire, iyo mico wagumya gutsimbararaho, umenya yuko tugeze mu gihe cya vision. Nta soni ngo basomana gute, ngo ndabyifatamo gute? Urumva ibyo bintu ari byo? Siko neza neza ubaye umunyacyaro birenze, nta soni. Reka reka, njyewe numvaga yuko umuntu yabikorera nyine ahantu hiherereye, nawe imbere y'aba bana bose kuko ukaba waza utura umunwa wawe, reka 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 reka. Mva mama, mu utazankoza isoni. Bite sha, amakuru ko wabaye igikumi cyane, eh? Twarakuze. Wari cyane. Yewe papa mu naho beau-frère, Komera cyane. Kuri ndagenda mwese mukabyibona, njye wabacuraga. Ntawamenya rwose. Gentil. Karame, iminsi myinshi. Myinshi cyane. Karibu kabisa. Sitare niko. Imana ishimwe. Kubera ubukonje bw'i Burayi ndumva iki kizuba. Ah, karibu mu nzu rero, karibu cyane rwose. Ninde hari umuntu wakuramo amavarize hano? Eh, reka abana barayazana, nta kibazo. Barahari. Hari abana benshi. Abana bo baraza kuko bazi ko mbazaniye impano nyinshi. Eh, cyane. Ese ko ndeba mwese mwimejeje neza, njyewe uri bumeze neza ari hehe? Eh? Ese ko wagasanga musuhuze? Ibi ni ibiki ukoze? N'abasimbabara umubiri. Karibu rwawe, turakwishimiye oya. Karibu. Tukuze Imana ireke kuri kano cyangwa ubuzima bwacu. Kandi karibu cyane. Abana, si ubuzima bwacu. Wazibagiwe. Cyakoze ntabeshye, ndananiwe pe. Amasaha ngahe twakoze escale muri Etiyopiya, ni birebire cyane. Buriya rero ntuzabone serivisi zo mu Rwanda zihuta mugire ngo n'iz'ahandi mu Kongo. Wapi. Harimo n'ibihugu by'i Burayi twatambutse cyane cyane. Numva i Burayi abantu bose bashirirayo, bajyayo bajyayo. Ya, kujyayo wajyayo, ariko iyo uri Wumva mu ni Rwanda ibintu byateye imbere. Ya, gusa ikintu cyitwa ubukonje. Wari warabaye. N'inzobe. Urabona umugabo utitira. Amenyo agakomanya amenyo. Uratitira, uratitira. Ngo ngo sa ikoti, umuntu yambaye ibikoti n'ibiki byose, noneho wagera Ariko ku igihe biryo. cyahangeza, cyahangeza niyo natitira, ariko ubutaha uzajyana. Oya, nzakujyana, niyo nagushyira mu gikapu tukagenda. Rero ubwo ryari ryarakwishe, wagize irungu, wagize irungu. Oya, irungu ryo ntiryabura, ariko nyine nanjye ubwo, irungu narituraga telefone. Iyo ntaba umugabo uhagarara ku ijambo rye, iyo ntaba umugabo w'umunyakuri, abazungu baraza. Hari akantu numvise. Barandebaga. Noneho nanjye ntabwo nzongera kwemera kugenda. Nta kibazo. Barandebaga, bakareba uruhare ukuntu ruyaga, bakareba ubwanwa uko bumeze, agatandatu ntaducika. Uyu ntabwo ducika. Kandi bakunda abirabura cyane. Cyakoze beau-frère. Ndakumva. Uzamana nzambe kabisa. Kabisa. Kabisa ebana. Urabibona. Mbikuye ku mutima, muri umuryango mwiza. Imana ishimwe. Rwose umudamu wanjye yarabimbwira ati bambaye hafi. Cyane rwose. Hafi cyane. Ntabwo ubibona? Ubibona? Cyakoze ariko mwazanaga n'ijerekani y'igikoma, kari muhoza arabyibushye. Rwose. Ariko n'abana bose. N'abandi wabonye. Oya, urega abana barakura cyane iyo udaheruka kumubona. Nanjye ndumva hari ikintu wenda nababwira. Ni ukuri, reka mbibabwire imbere y'umutware wanjye: mwarakoze imbere y'umuryango wanjye. Nanjye aho muzatwitabaza turahari pe. Reka ni inshingano, nibwo buvandimwe. Oya, hari igihe usanga n'abavandimwe bavukana, ariko ugasanga nta n'umwe wakwegera undi, ariko ni ukuri, brother wanjye. Rega. Ni ukuri, ndamushimira. Cheers. Kandi rwose ndabona abana, burya iyo umwana akuze ukabona arishimye, agize gute, nawe uhita ubona ko no mu rugo ibintu ari byiza. Ibintu ari byiza. Rwose ntuwaza aka kanya ahita avuga ati iriya famille zombi Zishyize hamwe. neza, ziratekanye, zigize gute, noneho wareba Ukuri kuvuga byose, ndakubwira amakuru guturuka. Chéri yahoze ambwira ngo nanjye nzagire gutya nigendere, ngo ngaruka nkumbu. Oya, mwe murakundana buri munsi. Oya, nanjye azagende. Ariko nta kibazo, wagenda, urugo narusigaraho, nta kibazo. Niba ari ibyo, ntabwo nabi. Ntabwo nanjye ntawe nyigiye, ntawe nyigiye. Uranyumvira? Ushatse kumfungira se ko nari ndi ba bazungu avuyemo? Yego, ahubwo dushime Imana ko agarutse, ko ni ukuri beau-frère, natwe turishimye. Yavuze gentil ngo ari burare. Arara. Ubwo ngo gereye twa tushokora. Ariko nta kibazo, umva, shokora zo nazizanye, nazizanye rwose, nta kibazo kirimo. Nakuzi umukobwa wanjye ngo ni shokora zikuraje, ariko nta kibazo, hano ni kwa nyogosenge, wumve rwose nta kibazo. Sibyo? Yaje, ariko we turajyana. Beau-frère, nkaba nihangana, ndumva ndananiwe. Oya, nibyo, ahubwo burya ngo nta n'uherekeza wicaye, reka nsabe madamu rwose. Ntawe uherekeza uwicaye. Yego. Kandi rwose Vraiment, ndabashimira. oya, n'ejo cyangwa reka tuzareke ejo uruhuke, n'ejo bundi tuze tugusure. Ni ukuri tuzataha. Tukubaze n'amakuru uko azajya. Oya, n'Imana nazanye ngo Rwose. twari icyo gihe. Komera cyane. Njyewe ndabaretse rero. Uruhuke neza. Imana ibihe ibigeze. byiza, kandi wumvise ikaze. Ariko wiyumvemo umwana w'abana. Oya, twamuhaye uruhushya, nta kibazo. Gagaje tugende. Reka mbageze imbere. Murakoze rwose. Mwebwe murarara mwese rata muzi. Ngaho buri wese aragenda ambwira amanota yagize, amanota yagize birangana n'umubare wa shokora ndi bumuhe. Ubwo wagize makeya ni shokora nkeya, sibyo? Sawa, noneho mureke maze ajye muri douche gato, none ngaruke tuganire neza, mubaze ibintu byose n'ibiki byose. Turahera kuri geography, sibyo? Noneho mbabwire igihugu mvuyemo, mumbwire muti giherereye aha n'aha. Ibyo nabyo ni ibihembo, harimo udukweto nazanye, harimo udukweto nazanye. Tumwe uzajya ugenda kuri ku makaro ngo tarara tarara tarara. Bareke, ngwino.